uzavuga ngo nkundira abana kundusha ntawe. Mwabana mwe mbabwire, nubwo uzogira inshuti keretse haba nubwo izova mu kuzimu cyangwa kwinjira mu bwami tukagusanga anindi zira tuzonyuramo tukakugeraho sivye ijambo ryawe, kuko niyo komesi niwe muco umurika, niyo nzira yonyine. Bafite amatwi kandi umuntu wese agiye yumva ibyiwe, baramusesa baramusesengura, baramwumvise arataha yumvise, kandi nimba atazumva nuko azaguma bigifu. Amen. Aigwa abantu baba mu nzu yawe, abo babasha kugushima ubudasiba, babasha kukuririmba ubudasiba. Iyo banyuze mu gikombe cyitwa Baraka, bagindura ahantu h'amasoko, imvura nyinshi y'umuhindo nayo igatambika, kandi abo bagenda kuduha kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana. Imana ishimwe kubw'abashumba badutumiye kugira ngo tubane, dufashanye. Bibiliya iravuga ngo twabiherewe ubuntu natwe tubitangira ubuntu. Turashimira urubyiruko rw'iri torero rwatekereje gukora igiterane nk'iki gihuza aba bantu, hanyuma bakabicisha mu itorero rikadutumira. Bashumba turabashimiye kandi tunabashimira kwihangana. Mu gitondo umushumba yabivuze by'ukuri, iyo utumiye umuntu kabiri gatatu ndakwitabe, urashobora kwihana ibisobanuro bikaba byo wenda atari nabyo. Kubera iki? Kubera ko umuntu atakwitabye. Ariko bagiye basoza neza bavuga bati iki nico gihe. Ntabwo tutabitabye kubera gusuzugura, kubera kutabishaka, ariko nuko byahuriranaga wenda dufite izindi mpamvu zitubuza. Ariko turashimira Imana ko yabyujuje uyu munsi. Imana ishimwe. Turashimira abantu twabanye kuva ku wa 4, twabanye ku wa 5 kugeza uyu munsi wa none, abashumba twabanye, abaririmbyi n'abakristo mwese mukitanga. Ibyishimo byacu n'umunezero wacu nukubona abantu tugasangira ijambo ry'Imana. Mu gihe wabuje yego 2 umuntu yababwiriza na 3, ariko ubonye 200 n'akarusho. Ahumvise abantu 10 hakumva abantu 80. Abo bantu batanga ubutumwa gutandukanye kandi bakagera henshi. Turabashimiye rero mwebwe mwese mwashoboye kwitanga mukaza. Imana ibaheze umugisha. Tunashimira cyane byimazeyo kubona abantu buryo bicaye kuzuba, ibindi tubiheruka ariko turabizi. Hari ibyo abantu bashobora kwirengagiza kaho bageze abandi bataragera. Twabaye hanze mu biterane byo hanze, turabizi, tuzi uburemere, tuzi uburuhe, tuzi kwicara kuzuba biba biruhije. Ariko umuntu kwicara agatekereza ngo yaje kumva ijambo ry'Imana, turabashimiye. Nabibwiye mwene data hari yatwicaranye, ndababwira ndi hari ibintu nzandeba bikantera impagarara mu mutima, kibaza Imana waduhaye amafaranga tukagura amahema y'ikizungu, abantu bakicara bagatekereza ntazuba. Ariko munsi umwe Imana izabikora. Kuko iyo abantu bagambira ibintu mu mutima byanga bikunda bitari ku nyungu zacu, ku nyungu zayo, aba bantu bagatekana. Bari abantu bicaye hanze ndibicaye mu mahema, nayo kwifashisha niko nyine bimeze. Ariko Imana yatanga ihema bimwe bakoreramwe ubukwe sibwo bukomeye kuruta igiterane cy'ubwoko bw'Imana. Imana ibaha umugisha kubwo kwihangana mukitanga mukicara kuzuba. Mwene data yabivuze, yavuze uburyo twagiye tubikenera. Munundi ntabwo mberutse wenda kera tukiri muri Kongo iwacu niho habaga ibiterana abantu bakicara gutya, ntabwo tubiherutse. Twabyishimiye, byatunejeje, kandi ngira ngo Imana izadufasha wenda twongere tugaruke, kubera ko buriya ukumbura abantu kuko wababonye. Iyo utarabana n'abantu nduzi bakumbura cyane, ariko twakumbuye. Ndashimira nuriya mupastori wavuze, nanjye nariko mureba nkavuga ndetse niwe ko yacecetse, ko nza mbona hano nkabona ariko aravuga. None
tese yaramemye none ga yavuze arasubira aze kuvuga turamushimiye. Reka nanjye mbikore nka paseri kubera ko yagiye anibutsa utuntu twinshi nanjye nshobora gukora. Amazina nitwa Mudaheranwa Ntwayingabo, ni nayo mazina nyayo, irindi ni rya nyuma nyine ryaje bene uko nguko rizariza, ariko nayo mazina banise. Akandi ni Fideli bene aka kanyuma koko Fideli ba Fideli bamwe bageze harya hepfo nuko hanyuma nayo niyo mazina. Ariko kandi turubatse, dufite abana 6, bahungu 3 n'abakobwa 3, hanyuma n'abuzukuru 3. Nuko niko Imana yatugabiye uwo mugisha. Hanyuma nishimiye kubana n'abantu twashumbye. Mfite imyaka 29 y'ubushumba. Ejo bundi ku itariki 27 z'uyu mwaka z'undi mwaka w'ibihumbi 2024 niho nahinduye pindura kutaba responsable w'itorero, numva nabo muvuga butumwa. Nubwo byari bigoranye, nubwo bitumvikanaga, nubwo byantwaye igihe kirekire kugira ngo byumvikane, ndashimira Imana. Nari mbirwaye imyaka myinshi nsenga Imana, numva umuhamagaro arivuga butumwa. Ejo bundi rero Imana yangiriye neza iremera, hanyuma ubu ngewe gushumba itorero ntaryo nshumbye amatorero. Kandi naragerageje kuba nicyo cyatumye mvuga ngo Imana izadufashe tuzakora igiterane cy'abashumba. Kubera iki? Myaka 29 uri umushumba, hari ibyo umuntu azi nubwo atazi byose, kandi twabifashanyaho kugira ngo nawe uzasohoke neza. Ndashimira Imana ko mu myaka yose nakoze ntaho nigeze ngira intambara, ngo ngira intambara y'abashumba ngo tugirane ibibazo, kugeza mbaye uwo nashumbye ndamubwira ngo ngawe nawe fatira ahangaha, amaze ugumurwane n'ibihe by'imperuka, tuzareba uko bizagenda. None ubu kabisa ndemererewe nivuga butumwa, ariko ibindi ni amahoro. Reka rero dusome, ndacyakomeje na rya jambo y'ubwenge. Sema amen. Amen. Munyabwenge azagaragara no mu kuvuga konyine, munyabwenge azagaragara n'igihe cyo gufungura. Buriya gufungura wahamenyera umunyabwenge ukamenyera n'igifu. Twabaga ibuvira mu mapfurero bagiraga uko bateye, ni ukuvuga ngo iyo bazanaga ibyo kurya reka mane nsoma kirazira kuvuga menshi utarasoma. Yakobo ibice 3:17 nakiriye bene data abasore twazanye, nari ntibagiwe, ndabakiriye namwe. Imana ibaheze umugisha kubwo kwitanga, kandi twakiriye n'abantu badukurikirana ku murongo w'ikoranabuhanga. Imana ibaheze umugisha. Nakiriye ba cameraman, ariko kandi ndagaruka ku ijambo bavuze bariya b'amatelefone, muze mumanza musaba gahusha ko buriya abandi baje nabahe nabahano, aba babiri nabahano, ninde abahaye gahusha ko kutukamera? Hega niko bitegerezwa kumera. Kubera iki? Ejo bundi hari umuntu wagiye kwandika kuri video, yandika ibintu barantuka. Ndiba nuko gusa ibitutsi ndaco byantwaye n'ibyonica na Yesu ndi yatutswe bike, ariko nanone aranesha. Ariko muzamutugirira nabi ko turaganira hejuru y'ubwenge nyakuri. Nimurangiza mushire ibintu bitari byanyu, ibyo mwandike w'iryo jambo, mukandika ibindi Imana izabibabaza. Nimwandika ibindi bitari byo ngiye kuvuga, kandi ntibizabagwa neza. Muzemureka ijambo ry'Imana ridatuma abantu barituka. Nayo mpamvu nsigaye ngera ahantu rwose ngabaza mushumba bari abantu urabazi, nimba utabazi bareke. Tituba tubimye ibyo mushaka rwose gukoresha ivuga nta kibazo kibirimo, ariko mureke twumvikane tubihurizeho. Niba mubishaka abantu nibazo dukurikiranira kubera titre washizeho, bakurikirana kubera amagambo yavuzwe. Muze muhumura nta kibazo kibari, kandi muze muyashiraho mbere yanjye, mushireho mbere, nimusoka gutya mwama mushiraho tangorana.
ariko nyine mubigire neza bibe bifite isuku. Arico bibatwaye mukomeze rero. Iyo mbabuza niho mwamererwaga nabi, naho ubundi simbabujije muramererwa nabi gute. Yakobo 3:17 ariko ubwenge buba mu ijuru irya mbere buraboneye kandi n'ubw'amahoro n'ubw'ineza bwemera kugirwa inama buzuye imbabazi n'imbuto nziza butarobanura ku butoni kandi butagira uburyarya. Imigani ibice 10:12 hanyuma ndasoma haravuga ngo amagambo ava mu kanwa k'umunyabwenge amutera igikundiro. Amagambo y'umunyabwenge, amagambo ava mu kanwa k'umunyabwenge ngo azamutera igikundiro. Imigani 16:14 haravuga ngo uburakari bw'umwami ni intumwa y'urupfu. Uburakari bw'umwami ni intumwa y'urupfu ariko umunyabwenge arabuhosha. Subiremo, uburakari bw'umwami ni urupfu. Umwami yakurakariye uba witeze urupfu. Ngo ariko Bibiri iravuze ngo ariko umunyabwenge ngo azahosha ubwo burakari akabupfuza mu cyimbo cyo kugira ngo umuntu apfe akaba muzima. Hariho umwanditsi wanditse nageze mbyumva ni no kuri radio likavuga ngo neno linaendelea. Twavuze byinshi ariko twari tugeze ahantu havuga ngo ubwenge buva mu ijuru ku Mana buraboneye, buratunganye, burakwiriye, buraka ntibugira gasembwa, ntacyo wabunengaho, ntacyo wabugayaho, waba umusore, waba umugabo, waba umukobwa, waba umuhungu. Umuntu ufite ubwenge buboneye biragaragara. Umunyabwenge azagaragara. Ariko ndagira ngo none nimba ari none pasiteri yabitubwiye aravuga ngo abantu babiri baje hakaza igifu n'umunyabwenge, bombi batavuze ntiwamenya umunyabwenge. Uzamenya umunyabwenge mu gihe abantu babiri bagiye kuvuga. Nushaka kumenya umuntu ukamenya ibimurimo uzamuvugisha. Numuvugisha uzamenya ko ari umunyabwenge cyangwa se ko ari igifu. Mu gitondo rero nejo turavuga ngo ari ibintu bitandatu bikwiriye kuba biboneye. Nimba ushaka ko bamenya ko ufite ubwenge buboneye, ibi bintu bitandatu bigomba kuba biboneye mu buzima bwawe. Hanyuma niba biboneye abantu nibakubona ntawuzirirwa abaza ngo ese uri umunyabwenge, kuko ubwenge bwubakira umuntu urugo. Ubwenge buza bwubakira umuntu urugo. Kubura ubwenge bwagusenyera urugo. Kuba ufite ubwenge urashobora kubahwa. Bibiliya ndetse yanavuze ngo umuntu kugira ubwenge ngo ubwenge buzabutera umuntu igikundiro. Iyo ububuze ntugira igikundiro, ugira icyeyi. Kunda kugaruka kuri iri jambo rimwe nza nigarukaho cyane. Nigeze gutembera i Bujumbura niho nabaga, ariko ntembera mu mujyi. Ndagenda kurya nyine umuntu azaja mu mujyi ndagura, kandi sinari nambaye nabi, nari nambaye nyine neza, nuko sinambaye nabi. None se wage mu mujyi wambaye gutya wavuga ngo wambaye nabi? Nuko ndakora ibyo nagakoraga. Noneho ngo marenza kwinjira mu modoka, ngo nze kwinjira mu modoka hama haza umuntu w'umugabo sinari nza hari. Yamakorora cyagikororwa bene kirya cyanyuma, yamagira ngo aracegeranya neza, ngo amare kucegeranya kimaze kuzura kanwa yamaka inkubita ku impantaro. Mu mujyi kandi titwavuganye, titwaye tuganira, sinzi yagobotse, sinzi ibyo yararanye, sinzi iyo yaraye, sinzi nimba afite umugore atamufite, sinarinzi nimba afite abana, nyoberwaho yasariye aza kunsariraho, yamangubitse icyo gikororwa ngo agikubite.
ndamureba. Sema amen, sema amen. Amen. Ko ame yarigiye he eshitse no kuri kema nayo gizigira ubuzaifu kandi nyine bihera mu muhogo niyo biza bifira byose. Umurwayi wese kizokubwira ko yarwaye cyane azananirwa kurya. No ni mu muhogo, kuriya mu muhogo iyo habaye hazima umuntu abari muzima. Kuremba kose ni mu muhogo. Kurya ntugatekeze kurya iyo umuntu akayarya baza bavuga ngo ni muzima. Umuntu aremba iyo yananiwe kurya bakavuga ngo karananirwa kurya, cyangwa baje kumusura ngo ese karabasha kurya ngo ariko ararya bataracari muzima ubwo ashoboye kurya. Mbega ubwenge nicyo kintu nabonye kize kibanguka iyo ari ubwenge bw'Imana. Nicyo gituma dusenga ari asengesho rivuga ngo n'ijambo ry'Imana niko rivuga, riravuga ngo ibasha gukora ngo ibiruta ibyo cyane ngo ibyo tugira gute ibyo dusaba. Sema amena. Ngo ikanakora ibirenze ibyo dushobora gutekereza. Umwanditsi arandika aravuga ngo kabla neno halija kuja kwenye ulimi, ngo ijambo ritaraza ku rurimi ngo Imana iba yagize gute iba yabimenye. Irandika ngo sema amen. Bibiri kama ngo isimenyera kure ibintu bitaratugeraho bitarakugeraho Imana iba yabibonye. Fashe mushwara ngo mare ndahanagura gutya, ngo mare guhanagura shira mu mfuko. None narawutaga eshise none mama umugabo umwe wumva amapepo burya azarwanya umuntu siwe baciriye. Umugabo umwe uri ruhande ya mama mbe nani gwega kino kigabo ni kijuju. Wumva buryo Satani azashomboroza ngo ndi igifu ubwo ganihanaguye singurikiranye wa muntu ngo nanje mbe nkugira agatendo kamwe ndicecekeye ngo ninjire mu modoka bari ko bade bari mu modoka. Umugore umwe arambaza, mwumva ibyo bintu buryo bitandukanye. Uyu yaravuze ngo ndi igifu ngo ninjire mu modoka. Umugore arambaza ngo mbe nani, ngo none nguri umwungeri ngo se ndi pastor. Ndamubwira ngo ndiwe nabibonye. Ngo akagasuzuguro ngo baza bansuzugura ngo kandi turi guhura kandeba nabi. We wamurebye nabi bigutwaye iki? Bigutwaye iki? Umuntu yo banga gukora mureba nabi we amaso ndu yafite we wamurebye bikaba biranarangiye. None se we wamubonye gute? Singira ngo mwari ko murebana. Kwashanga umuntu ngo ntazaramukanya. Wamuretse niba atazaramukanya nawe reka kumuramusa. Ntangorane zihari kugira ngo wiha amahoro mu mutima wawe. Ngo azayamanshaho ngo agashaho ngo akaramutsa abandi ngo akadeka. Mwihorere nawe wese uba wamuramukije ngo nduburuhutse mu mutima. Ibiza bituremera nitwe tubizana. Niba umuntu atakuramukije nta kibazo. Niba atagusuje ngo azayamacangwe imbere y'inzu yanje ngo akamagenda ngo iminsi yose ngabona ngo yinjiye kwa naka ngo ahandi yo hakandagira. We wagiye yiwiwe wagezeyo akanwa gusa tarageriwe ngo azaci wiwe. None se wewe kutarajayo cyambere twakivuze mu gitondo tube dufite umutima ugize gute uboneye nabisobanuye. Icya kabiri twavuze amaso agize gute aboneye. Mvuga icya gatatu rero amaboko agize gute aboneye. Niho siho twaherukiye. Amaboko agize gute aboneye. Amaboko yacu aya ari mu imbaraga z'Imana Data wa twese uri mu ijuru. Iyo wamaze kubona mu maso h'Imana, Imana ikakumurikira uko umukozi w'Imana amaze ari kudukorera igitangaza. Uzi ikintu ukoze kigitangaza ririya jambo narindize ariko ndimenye none ndakiranutse imbere y'Imana singira amahimba. Uzaho naryumviye ukuntu ni cyakiyo wavuze. None yavuze ngo iyo umuntu ngo abonye Imana ngo azayibona. Ayi wawe uko ndubona kuriya urampokeje.
nzorivuga hirya utari itangaza kizaba naryumvise we. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Umunyabwenge kizakubwira mbere yo kureba abandi azayireba, mbere yo kumenya abandi abanza kwimenya, mbere yo kuvuga abandi abanza kwivuga we, mbere yo gutekereza ngo undi yamubabaje banza urebe nimba ni wowe utabanje kumubabaza. Nurangiza utinyuza hikara. Mu buzima, mu mibereho ya gikristo no mu bushumba, sinzi kugamba ari umukristo arundi. Aya muzobaza abakristo bose hano barahari. Kuvuga ngo mvuge ngo umukristo nzamuhamagara icara hano ngwino hano mbanza nkwereke nguha amakuru yo mwisi. Umukristo umuntu hari umuntu uzugira ubwoba bw'umwana ucyakora ubunye n'abana b'ubu umuntu asiga batinya ukuntu baje ni uko kwa Gatare. Sigaye uvuga twebwe umuntu yarinze asaza niba ariko twari twararezwe umuntu kubera ko badata kari gake ngo isomo ricarana ngo aze mwicare muri salo mwese ngo muri ko muravuga ngo yukaravuga undi akavuga ntabyo byahabaga siko bamuze. Nuko niko twari twarakuze, ariko kandi nubwo byari bimeze gute harimo discipline, harimo indero imwe idashobora kugwesha gusubizanya naso amagambo 2 3 ngo navuga nawe uvuge nusubira kuvuga vuga. None rero ubu nyine barabyigishe ngo tuze tuza ngo tuvugane tugane